ikaze kuri Kwizera Yesu TV, televiziyo ifite icyicaro muri Amerika. Tubahaye ikaze kugira ngo mukurikire ijambo ry'Imana. Reka duhe umwanya umuvugabutumwa, ndabifuriza kuryoherwa. Amen. Turabashuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana nabe muri mwebwe, abantu bari Kwizera Yesu TV. Turabasuhuje n'ukuri, Imana ibahe umugisha. Nari maze iminsi tutabonana, ariko nongeye kubatekerezaho. Imana ibahe umugisha, ndabizi murankunda, muranyandikira, muramvugisha. Imana ibahe umugisha kandi ndabizi ko mudusengera kugira ngo uyu murimo w'Imana ugende neza. Imana y'amahoro ibashyigikire mu izina rya Yesu Kristo. Munyemerere rero nongere mbibwiremo, nitwa Igihozo Josiane. Ku bashyashya baje uyu munsi, nitwa Igihozo Josiane, ndi umugore ufite umugabo umwe n'abana batandatu. Ndi umukristo mu mutima, niho nkunda kumva nakwamamaza muri njyewe, kuko niyizi kuruta kuvuga ko ndi umukristo wo mu idini. Mbarizwa Igikondo. Ndashimira Imana y'amahoro itugiriye neza, tukongera tukabonana. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Ndashimira abayobozi ba Kwizera Yesu TV, Imana ibahe umugisha kongera kudutekereza, mukadutumira. Imana y'amahoro ibashyigikire. Suje abashuti banjye bose bari kuri Kwizera Yesu TV, ndabizi ko muhari. Imana ibahe umugisha mwinshi. Ngarutse rero nanone ngira ngo tuganire ku magambo y'Imana, ariko ndagira mbere ko tuyaganiraho tubanze dusenga Imana, twiragize Imana, ndetse dushyira imbere y'Imana ibintu byose tugiye kuvuga, kuko atari dushoboje nta muntu n'umwe wabishobora. Imana yacu ibahe umugisha. Mana, mu izina rya Yesu Kristo, urakomeye, uri hejuru ya byose, urakomeye. Ni wowe Mana yo kwizigirwa, ni wowe Mana yo kwiringirwa. Tugufite ntabwo twifuza undi murengezi. Ni wowe Mana yaduhamagaye mu mazina yacu kugira ngo tugukorere umurimo mu bihe nk'ibi. Nyemerera akanya nk'akangaka tuje imbere yawe, nyiringabo Imana. Dufashwe nawe kandi dutsindishirizwe nawe. Udukomereze amaboko, uturinde umubi. Reka ikintu cyose kitavuga Imana gicekere imbere yawe. Reka ukuboko kwiza kw'Imana kube kuri twebwe, Mana. Haleluya, haleluya. Mana, turakwinginze kugira ngo dukoreshe iby'ubutwari. Ntaba ari jye Gihozo, ahubwo izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Isi yose ibimenye kuri Imana ishoboye byose. Reka abantu bose bahagurukire kureba, ndetse baze kureba Imana twiringiye. Imbaraga zawe zigaragarire mu bantu bawe, kandi ukuboko kwiza kw'Imana kugume kuri twebwe. Urakoze, kuko Imana itabasha kubeshya. Tugufite ntabwo twifuza undi murengezi. Tugushimiye imirimo ukoze, tukuragije n'ibiri imbere. Byose ni mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti tubyizeye. Amina. Shalom, shalom. Munyemerere, uyu munsi turaganira ku magambo y'Imana yanditse mu gitabo cyo Kuva. Ibice byaho ni bibiri, duhere ku murongo waho wa mbere tugeze ku murongo waho wa karindwi. Dusome ayo magambo. Kuva, ibice byaho ni bibiri, igitabo cyo Kuvayo, ibice bibiri, umurongo waho wa mbere tugeze ku murongo wa karindwi. Aravuga ngo, uwo mugabo wo mu muryango wa Lewi aragenda arongora umukobwa wa Lewi. Uwo mugore asama inda, abyara umuhungu, maze abonye ko ari umwana mwiza amuhisha amezi atatu. Ananiwe guhora amuhisha, amubuhera kato gapfundikije mu ntamyi, agasiga ibumba n'ubushishi ashyiramo uwo mwana, agashyira mu rufunzo rwo mu nkombe y'uruzi. Mushiki we amwitarura ngo amenye ikiri bumubeho. Umukobwa wa Farawo amanurwa no kwiyuhagira mu ruzi. Abaja be bagendaga ku nkombe y'uruzi, abona ka kato mu rufunzo, atuma umuja we kukazana. Gatandatu aravuga ngo agapfunduye, abonamo uwo mwana. Umwana ararira, aramubabarira ati, uyu ni umwana w'Abaheburayo. Karindwi haravuga ngo mushiki we abaza umukobwa wa Farawo ati, sinajya se kukuzanira umuntu, kukuzanira umurera wo mu Baheburayo kazi ngo amukurerere? Mwakire neza ijambo ry'Imana kugira ngo tubere tuganiraho muri uyu mwanya. Andimo ndumva nshaka ko dufashwa nayo, dore ko amagambo aba ndimo aba ari na menshi, ariko ndagira ngo aka gace gatoya tukaganireho. Kavuga ngo agapfunduye. Ndagira ngo Imana igushoboze gupfundurirwa ahantu upfundikiriye igihe kirekire, kuko iyo upfundikiye ntakikubona, iyo upfundikiye ntacyo wavuga ngo cyumvikane, iyo upfundikiye ntushobora gutera imbere, iyo upfundikiye ntushobora kurambura amaguru yawe ngo wisanzure. Biragusaba ko Imana yohereza marayika kugupfundura. Nupfundura, abantu bazumva impumuro, bamenye ko ari wowe.
wowe nupfundura destido pa ya denemora imani gushoboze ku buryo imani gupfundura hakagira ibintu bigaragara muri wowe nupfunduka impano ziri muri wowe zizagaragara abantu bazamenya kukorera imana haleluya nupfunduka abantu bazashyigikira ibyo urimo nupfunduka abantu bazakugira inama bavuge bati byari byo byose uyu muntu ashoboye ibi ngibi yabasha no kubikora rero iyo gipfundikiye na muntu umenya kuhari iyo gipfundikiye uburaho uhumekera iyo gipfundikiye ntushobora gushima imana ngo bikunde mutima wawe uhora uboshye kuko nta gupfunduye ariko nupfunduka haleluya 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 nuramo kupfundutse hari ibintu imana izakora bikomeye ku buzima bwawe imana yacu nishimwe dusomye aya magambo yanditse mu gitabo cyo kuva avuga kuri uyu mugore bibiliya iravuga ngo uyu mugabo wo mu barewi yakundanye n'umukobwa barashakana bibiliya yavuze ngo bamaze gushakana biba ngombwa ko atwita asama inda ariko uyu mugore asama inda mu gihe kibi ntago nagusobanura igihe kibi utarigeze ukigeramo ariko imana igushoboze buriya umuntu ageze mu gihe kibi ntibimworohera kugaragara uwo ari we kandi igihe kibi ntigisobanura uwo uri we ariko imana idushoboze kumenya iyo uri mu gihe kibi mama ntabwo ushobora gutanga ubuhamya ngo abantu babwumve ntabwo ushobora kwisobanura ngo abantu bemere ko ibyo uvuga ari ukuri iyo uri mu gihe kibi noneho uyu mwana ngo bamusabiye mu gihe kibi cyari igihe abisirayeli bose farawo yari yafashe umwanzuro wo kugira ngo abafate bose yica abana b'abahungu bibiliya iravuga ngo ashyiraho ababyaza ngo bazajye bacunga umuheburayo wese wabyaye ubyaye bamunigira umwana w'umuhungu ubyaye bamwicira umwana atarakura ubyaye bamwicira umwana akiri mu matako mbega igihe cyari kibiwe nicyo gihe rero uyu mugabo n'umugore we bari basamye inda ntekereza ko bagisama batekereje ikintu gikomeye baravuga ngo yaba imana yadushobozaga ntitubyara umuhungu ariko kuko imana yari ifite umugambi kuri uyu mwana w'umuhungu ndashimira imana ijya imenya aho dutwitira la lasiyene mora ndashimira imana yamenye ko badutwise ikadukingira ibitwica kuko yari izi ko igihe nk'iki tuzavuga ariko mana haleluya ndashimira imana ijya idukingira ibyago n'amakuba kugira ngo uyu munsi tubashe gutanga ubuhamya tubashe guhamya imana no kuvuga gukomera kw'imana imana yacu ntihabwe icyubahiro ngo uyu mugore rero ngo aratwita igihe kigeze ndetse ngo arabyara abyara nk'uko n'abandi babyeyi babyara ariko ngo yigira ubwenge yego papa haleluya yesu shimwe ngo imana imuha umwuka w'ubwenge wo gusobanukirwa ko atagomba kubyarira kwa muganga kubera ko cyari igihe kibi imana ishimwe ngo abyarira mu rugo ese ubwo mwagize ngo byari byoroshye gufatwa n'inda ukajya mu nzu ukihererana isezerano ariko mana haleluya haleluya ngo kugira ngo uribyare abantu bose batareba ngo abyarira mu nzu ngo abyaye umwana bibiliya tubwira ngo we n'umugabo we bamwitegereje babona umwana ni mwiza babona umwana arasa neza babona umwana ateye impuhwe babona umwana ateye imbabazi babona umwana si uwo gupfa ayiwe hari igihe dutunga amasezerano tukabona ntago ari ayo gupfa tukabona si amasezerano yo kuvamo ngo agende tukabona ntago ari amasezerano yagenda haleluya tuyoborwa n'umwuka wera impamvu ubona dutinze muri aka gakiza hari amasezerano tubitse tubona tutapfa kujugunya hari ibintu imana yatubwiye hari urugendo turi kujyamo hari aho turi kwerekeza tutemererwa guhagarara arasire boleta yasire mora ibihe turimo nubwo ubona bitatworoheye ntabwo twarambika agakiza hasi ntabwo tware kuri imana yaduhamagaye ntabwo tware ku mukunzi wacu yesu kuko igihe duhagazemo nubwo ari kibi rwose nubwo ari igihe kitari cyo kubyara si igihe wabwiramo abantu ubutumwa bwiza ngo babwumve bibiliya ivuga iki yavuga ngo ni igihe abantu bazaba bikunda bakunda imiya birarira bikakaza indashima atarabera bafite ishusho yo kwera ariko bagaragaza bahakana imbaraga zako ni igihe abantu bazaba bikunda ndadashaka gukunda ababo niko bibiliya ivuga ni igihe abantu amatwi yabo azaba barya bakeneye ibihwanye n'irari ryabo bakeneye ko ubahanurira ibyiza gusa ntabwo bakeneye ko hari ikintu ubabwira ariko nubwo ari igihe kibi ntabwo bizatubuza kuvuga ubutumwa bwiza ntabwo bizatubuza kwamamaza yesu haleluya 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 ndumva ndimo fashwa ngo cyari igihe batemerewe kubyara kuko ababyaza bari biteguye kuniga abana bose ariko ngo uwo mugore yihina mu nzu habyara umwana
umwana umva uko bibiri tubwiye bo babonye umwana babyaye ngo bakitegereje babona ni keza ntago babonye ari mwiza kuruta abandi bana kuko bari barabyayeho ahubwo ngo babonye atari igihe cye cyo gupfa ala sirebo haleluya ngo babonye atari igihe cy'uwo mwana cyo gupfa baravuga ngo uko biri kose uyu mwana nago twamwica nago twabyemera nago yagenda nago twamurekura bibiri yavuga ngo baramufata bamuhisha amezi atatu nshuti yanjye haleluya ndumva ndimo mfashwa bafata umwanzuro kumuhisha wambaza ngo bamuhishaga hehe ibaze nawe bamuhishaga bamuhera ibere mu nzu bamuhishaga batamuheka ngo bamusohore hanze bamuhishaga batemera kumujyana hanze ngo abantu bamurebe bamuhishaga bamesera ibigoma bye mu nzu nawe tekereza guhisha uruhinja byari ibintu bitoroshye byari birutashoboza umuntu uwo ari we wese nuko ngo umwana baramuhisha hari igihe umuntu ahisha isezerano hari igihe umuntu ahisha iby'Imana yavuze hari igihe umuntu umubaza ubona agenda ukabona ntafite ta y'iby'Imana yavuze ukabona ntafite gahunda ukabona arajagaraye ukabona ntafite icyerekezo ukabona ntafite epfo na ruguru wa muntu ushobora kubaza ngo ese mbabarira umbwize ukuri ubundi wowe Imana yavuganye nawe ukabona yambaye ubushwambagara nubwo ubona cecetse ahisha ibintu Imana yavuganye nawe haleluya nubwo ubona atavuga byinshi ariko uyu muntu ahisha ibintu Imana yavuganye nawe Imana ihabwa icyubahiro ngo aragenda arabisha ngo aragenda aramuhisha bibiri ivuga iki ngo bamuhisha ukwezi kwa mbere simbizi ku muntu wabyaye yarankurikiranye umve neza gufata umwana w'urinjuka ukamuhisha mu nzu kwezi kwa mbere amezi abiri ndabibutse ko amezi atatu na amezi umwana bashaka kureba hanze na amezi umwana wese utapfa kumutwikira ngo yemere ngo cyari gihe rero atacyemeye umwana akavuga ati no ntabwo mugomeza kumisha sezerano hari gihe ryitugatuga sezerano hari gihe ribyimba sezerano hari gihe ibise bigufata kumbirira ashaka kuvuka haleluya haleluya hari gihe sezerano rikubyimbamo ukagenda nda wumva ari kubungabunga mukicara kumva ririmo riranyeganyega ukavuga ngo iri sezerano byanga bikunda rirashaka kuvuka talabini wa enema meni desirebo simbizi nawe aho rikugeze simbizi aho ririmo kugenda rikugeza sinza aho rikuzengerereje ariko humura isezerano rigiye kuvuka rigira igihe rigashaka gusohoka bibiri yivuga iki yavuga ngo nuko nabo ngo barambiwe guhora bamuhisha yo bananiwe guhora babitsa iby'Imana yabavuzeho bananiwe guhora bavuga bati uru rugendo turimo ruzarangira ryari bibiri yavuga ngo bisirayi barazengurutse ngo barazenguruka barazenguruka ngo barazenguruka ngo bigeze igihe Imana nayo irabireba bibona barananiwe iravuga ngo ndambiwe guhora muzenguruka ngo uyu munsi ni mu cyami kerere tasirebo enemanda ndasabira abantu bamaze igihe bazenguruka Imana iguhe gucyamika haleluya haleluya nimunyikirize ngo amena haleluya ndikumva ijwi rimbwira ngo igihe cyo gucyamika kirageze ngo icyo gihe ngo abantu ngo barambirwa guhora bamuhishe ngo bafate umwanzuro ngo bamubohera kato ngo barangize ngo bagasiga ubushishi ngo bagapfundikiza inamyi aka kato gasobanuye iki gasobanura amasengesho gasobanura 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 ivugabutumwa gasobanura umurimo w'Imana aka kato n'umwuka wera redo biene tando enestido paya ngo barambiwe guhora bamuhisha ngo bafate umwanzuro wo kumufata bamubohera kato barakabohesha intamyi ngo barangije ngo baragatwikira ngo umwana bamuterekamo bamusohora hanze bamujyana ngo ahantu mu rufunzo ngo bamutereka mu mazi ngo barangije baritarura barigendera bibiri yivuga iki iravuga ngo mushikiwe Hallelujah, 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 hallelujah. Ngo mushikiwe abita la sire bonema, heni desta enemanda, bene kota la sire bo enetando, ege debo, esta enema, Yesu mukiza, nini waya sire, ngo mushikiwe uvindi mwe nawe, ngo yitarura hirya gatoya, neta sire gere. Amina haleluya mushiki ngo uwo mwana munyumve neza aka kanusha kakuvuga munega amatwi mukumve mushikiwe ngo aragenda yitarura umwana ari reka nkubwire ibintu bibiri nago uyu mushikiwe yarazanywe n'impuwe zo kureba ikiza kurya umwana kuko n'ubundi iyo hagira ikimufata nago yari kumufataga musubizi wabo ahubwo yaraje kureba ikiri bumubeho reka nkubwire aka kantu mwene data mukundwa wowe umerekiye nyumva neza iyi Imana igushyize ahantu iyo uri mu isezerano hari abantu bakwitarura hari
abantu bagutega iminsi, hari abantu bakubarira amajoro, hari abantu babona utazatera imbere, hari abantu bavuga ngo reka tumwitarure, hari abantu bakwima rezo zabo, hari abantu bakwima connection, hari abantu banga kukwitaba, hari abantu basiba nomero zawe, hari abantu babroka nomero zawe. Iyo uri mu isezerano ry'iby'Imana yavuze, hari abantu elebi eta ya zonema tango nema de tasibi eginimanda imana ishimwe tutalaza debo. Iyo uri mu isezerano hari abantu bakuvuga ukutari, hari abantu bagusobanura ukutari, hari abantu batanga komantari zitarizo kubera uri mu isezerano bakakwitarura ngo uriya ntari bumare kabiri, ngo uriya ntari bumare gatatu, ngo nubwo rwubatse ntari bwubake ngo rushobore, ngo nubwo ashatse ntago azabyara. Hari abantu bakwitarura ngo nubwo akagiyemo akazi n'ubundi azahora ari umutindi, hari abantu bakwitarura kandi bakakwitaruza amagambo akomeye ngo nuko ngo baramwitarura ngo basa nk'abegeye hirya ngo barebe ikiri bumubeho. Ariko Mana haleluya, ubwo igihe mwitaruye Bibiliya iravuga ngo nibwo nibwo umukobwa wa Farawo yamanuwe no kuza koga. Ndashimira Imana ijya yohereza marayika haleluya kugira ngo aze aho turi akaza mu kato bagushyizemo. Ndashimira Imana ijya yohereza marayika kugira ngo agusange ahantu. Yesu nashimwe, mu rufunzo ahantu abantu bagutaye. Ndakwibutsa ko mu rufunzo nta firingi haba, ntabwo haryoshye, n'ahantu hari ubukonje, n'ahantu hari imibu ku ruhinja. Noneho urufunzo n'ahantu warwarira umusonga. Ni ukuri byari bikomeye kuri uru ruhinja kuba mu rufunzo, ntibyari byoroshye, ariko gutangariza amakuru nzanye nonaha. Haleluya, haleluya, amakuru yizewe. Haleluya, haleluya, nuko nubwo uri mu rufunzo Imana ijya yohereza marayika akaza akagusanga mu rufunzo, akamenya imibabaro yawe, akamenya uburibwe bwawe. Imana ngo yohereza marayika umukobwa wa Farawo ngo amanurwa no kuza koga, ngo ari kumwe n'abajabe, ngo arimo atambuka mu rufunzo, ngo agiye kubona harimo akato. Bibiliya ivuga ngo agendererwa no kugira ngo akarebe, yumva afite amatsiko yo kureba ikirimo. Bireva ngo akegereye, haleluya, ngo aragakurura akegeza imbere ye. Bibiliya ivuga ngo nuko aragapfundura. Nashatse kuvuga ijambo ryitwa gupfundurwa n'Imana. Imana igupfundure papa, Imana igupfundure mama, yewe musore Imana igupfundure, yewe mukobwa Imana igupfundure. Ahantu upfundikiriwe mu rufunzo igihe kirekire, ahantu upfundikiriwe mu kigeragezo igihe kirekire, ahantu umaze mu butayu igihe kirekire, Imana ipfundure isi iyikize korona. Ahantu dupfundikiriwe iminsi myinshi, yemwe bene da Imana idupfundure. Ngo mbese ngo umwamikazi umukobwa w'umwami ngo yegere ngo agapfunduye. Bibiliya ivuga ngo akigapfundura asanga umwana arimo ararira. Yo haleluya, ntabwo umwana uri mu rufunzo ashobora kubura amarira. Ikigeragezo cyawe ntabwo wabura amarira mama, hoya kurira rwose, jya wibohora urire. Nibyo, iyo urimo kurira uba uri gukira. Iteka ryose urufunzo ruraryana, urufunzo rubamo imbeho, urufunzo rubamo imibu, urufunzo rubamo umuyaga, urufunzo nta cyiza kibamo. Rero nta kuntu wabura amarira ngo agapfunduye. Haleluya, haleluya, ngasanga umwana arimo ararira. Nyumvira ikintu cyantangaje, nafashijwe ariko Mana haleluya, haleluya, ngakigapfundura abona umwana n'umuheburayo witonda anga amutandukanya n'abanyegiputa. Kandi ubundi buriya umuntu w'umunyarwanda, ndabwira abanyarwanda kubera ko aribo mbanzi ko bankurikiye, hari n'abakongomani n'abandi bamaze ikinyarwanda, abanyafurika bose, ubundi umuntu uzi kureba iminja, iyo witegereje iminja zose ubundi zirasa, nta ruhinja rudasa n'urundi. Ariko imagine ko we yamubonye akavuga ngo uyu mwana ni umuhebu rayi, umva impamvu yamubonye akamumenya. Nyinginga nyivuge haleluya, ngo nuko yarabonye ko amarira ye de nista enemora atandukanye n'ay'abanyegiputa. Buriya nubwo ubona tubabazwa bimwe, tugasonza bimwe, tukababazwa bimwe, abagabo bakaduta kimwe, tugakubitika, ariko amarira y'umunyiheburayo atandukanye n'ay'umunyegiputa. Amaganya y'umuheburayo have ntabwo ari kimwe n'ay'abanyegiputa. Inyambaro y'umuheburayo itandukanye n'iy'umunyegiputa. Imvugo y'umuheburayo haleluya, yego nibyo bitandukanye n'umunyegiputa. N'imyigishirize y'umuheburayo, reka nkavuge, bitandukanye n'iby'umunyegiputa. Dushobora gusoma Bibiliya imwe tukaganira amagambo asa, ariko imvugo y'umuheburayo haleluya itandukanye dopeta ya zenemo. Imana idufashe, ntabwo ari kimwe. Uzabikurikire neza, uzabitege amatwi. Niyo waturana n'umuheburayo bitandukanye no guturana n'umunyegiputa.
Imana ishimwe ngo akimureba yari uruhinja ntaranga muntu yari afite nabyo ngombwa bimurangaga amenye ariko yari itegereje abona utwenda abona utugoma Hallelujah, Hallelujah. Abona imicire y'inzara abona inyambaro aravuga ngo uyu muntu uyu mwana nubwo ari uruhinja atabasha kuvuga ngo mubaze havuka ariko ni umuhebu rayo ariko mana nkuzamuri icyubahiro abantu bazi imana yabo bazakomera kandi abantu bazwi n'imana bashyizwe ikimenyetso gitandukanye n'icy'abanyamahanga amina rata nibyo abantu babaheburayo badestaene mora imvugo ingendo impumeko n'impumuro yabo n'igiheburayo ariko mana we haleluya bibi ntabwo wabisobanukirwa utari umuheburayo uri muri Egiputa ugira ngo ndi kuvuga ibisanzwe ariko umuheburayo kera yamaze kunyumva yumvisha ibyo ndi kuvuga abaheburayo batandukanye nubwo twasonza kimwe ntabwo dutaka kimwe hoya twebwe iyo dutaka dutakira muri Kristo Yesu haleluya twebwe iyo turira turirira mu mana muri twe ntabwo ari ukwasasa si ukuvuza induru ku musozi hoya bitandukanye n'abanyegiputa ngo amurebye aravuga ngo uyu mwana nuwo muhabaheburayo ngo yumvishe kurira biumva icyakabiri cyanangaje tekereza umukobwa wa Farawo reka nkwibutse akantu kamwe subira inyuma gatoya buriya umukobwa wa Farawo asobanuye Farawo urabyumva neza kandi none ni umwana wakuriye mu rugo bica iminja ntabwo ayobewe ko yose amashereka yitwa kwica iminja ariko ngo akibona uyu mwana umwana w'isezerano ntabwo wamukura kuri iyi ntebe ari Imana yahamwicaje ntibibaho umwana w'isezerano iyo agiye mu kazi ntakorwaho abandi barabirukana wagasigaramo kuko yavuganye n'Imana umwana w'isezerano niyo atwaye aba yaravuganye n'Imana umwana w'isezerano iyo ayoboye rere tando enege utamwumviye ugirirwaho n'umuvumo kuko n'umwana w'isezerano ngo umwana w'isezerano haleluya ngo amwitegereje amenya neza yuko akwiye kumugirira imbabazi nawe mbabarira umbwize ukuri ni gute umwana wo muri Egiputa umukobwa wa Farawo siri topre umwe wavutse wonsa amashereka yo kwica iminja abona uruhinja rw'uruheburayo akarugirira impuhwe uzi impamvu isezerano uyu mwana yari isezerano nagaruwe kwicwa umuntu udakwiye gupfa abandi barapfa wagasigara ndashimira Imana ko ari abantu baziranyeho n'Imana ko bazarokoka haleluya abo bantu ni abantu nyine Imana yavuganye nabo nubwo yari ari mu rufunzo nubwo bari bamumanuye mu rugo muri ayo mezi atatu bamwishe iwabo hari abana bapfaga ariko wararokoka ariko mana ndafashijwe ngo arangije ngo kiragera ngamurebye ngaravuga ngo amugirira imbabazi akimugirira imbabazi wa wundi wari witaruye ndakwibutsa ko abantu bakwitaruye bahora babona ko uzapfeje bahora bibaza ngo ese mu gitondo bizamugendekera bite bahora bibaza ngo ese ibye bura bizasobanuka abo bantu nibo ba mbere bakujyanira amakuru aryoshye ntugakanga abantu bakuvuga genda bakunda abantu bavuga nabi abantu bansenya sebo nimwe muzavuga ibyanjye neza haleluya ngo agihagaza mwitaruye niwe wahisaza yegera umukobwa wa Farawo ngo aramubwira ngo wanyemerera nkakuzanira ariko mana shaka kuvuga utuntu ariko mana ndashima Imana ko abantu bakurikira ino TV ndabashimira n'abantu bakuze mu buryo bw'umwuka niyo mpamvu iyo ndi kwigisha banumva ndi kuvuga amagambo akomeye kandi asobanutse ku buryo asobanurwa n'umuntu w'umunyamwuka reka mabwire aka kantu mumurikire mu nyumvi ngo ahita zaramubwira ngo nakuzanira umuntu wamukurera unega amatwi unyumve umukobwa wa Farawo arabyemera nta discussion uzi icyabaye nuko Imana yanze ko umwana ajya konka amashereka yo kwa Farawo iyo tugira ibyago Abisirayeli bene data iyo tugira ibyago Mose akajya konka amashereka yo kwa Farawo yari kugaruka twese atwica ariko kuko Imana ari umuhanga Elestido Paya yahise imufata imusubiza mu mashereka yo mu Baheburayo ajya konka amahoro nk'abayi babundi ni abanyamahoro ajya konka urukundo ajya konka imbabazi lalilo benedo tando ajya konka gutanga imbabazi ajya konka gutanga amahoro ajya yo haleluya ajya konka amasengesho sha ajya konka kwiyiriza ubusa anedo destaya bini ajya konka kurwanya icyaha
yigo yigo mwana ajya konga amashereka y'abaheburayo niyo mpamvu imana itazatuzengereza nibaho izadushyira ahantu twonga amashereka y'abaheburayo izaduha abashumba n'abatambyi batwonsa amashereka y'abaheburayo kuko turacyari ubwoko bw'abaheburayo haleluya abaheburayo munyikirize haleluya ndumva mfashijwe kandi nizeye ko muri buvuge ngo amena ni ukuvuga ngo abaheburayo ntago tujya twonga amashereka yo muri Egiputa yemwe bantu muri mu mahanga mu bihugu bitandukanye mujya munyandikira ndabiza abantu bari iyo Yohani najya nibuka amazina simbizi niba ngo iki ni cyaje bya bihugu najya amenya amazina yabyo ibyo nyine byo ngibyo nawe ureba sinzi ibyo bihugu byose byo muri Europe n'ahandi ntazi ndabatangariza amakuru ko nubwo wagiye uri umuheburayo imana igutegeka gukomeza konga amashereka y'abaheburayo wirinde kunywa amashereka y'abanyegiputa kuko hari impamvu imana ishyiramo itandukaniro abaheburayo n'abanyegiputa n'ubwoko butandukanye imana yacu nihabwe icyubahiro tugiye gusenga imana haleluya haleluya ndumva tugiye gusenga n'umwanya mwiza wo kwitekerezaho ese ni wose amashereka yo muri Egiputa ese ni wariye ibitaribwa ese ni waba waravanze ibitavangwa nubwo uyu mwana yakiriwe n'umukobwa yego reka nahanure mukumve neza nubwo wakiriwe n'ibiganza bitari iby'abaheburayo nubwo uri mu maboko atari ay'abaheburayo nubwo ari ahantu batavuga imana nubwo uri ahantu batavuga imana yacu neza ariko utegetswe ntabwo ari ugusabwa utegetswe konka amashereka yo mu baheburayo kugira ngo utazakurana ingeso zo muri Egiputa ariko mana mvuze ibintu bikomeye n'abana banyu njye amasengera nkavuga n'uwiteka ajya abashyigikira bana banyu bakura n'ingeso z'abaheburayo nubwo bari mu maboko yo kwa Farawo rebone manda ya siregere nicyo bivuga mama nicyo bisobanuye papa Yesu yari abizi ko ari gemwe muzaba muri mu maboko muri mu biganza byo muri Egiputa muri ahantu bikorera ibyaha uko bishakiye muri ahantu abantu bitwara uko bishakiye muri ahantu andi masa atabareba bisobanuye ko mukomeza mukonka teniwa yazinima mukonka ijambo ry'Imana mukonka amasengesho mukonka kwiyiriza ubusa mukonka kwirinda icyaha n'igisa nacyo kugira ngo mutazagira imbaraga z'abanyegiputa ahubwo muzagira imbaraga z'abaheburayo haleluya haleluya ngo umuhungu akomeza konka ayo mashereka nubwo yari amaze gufatwa n'umukobwa wa Farawo yamubishakiye amapampex amuhindurira ubuzima nibyo kuko iyo umukobwa wa Farawo yakwakiriye mama iyo wabonye visa yo wicaye muri ayo mahanga iyo wagiye ahantu kure Imana yaguhinduriye amateka mu byukuri ntabwo uba ukibindi byahi ntabwo uba ukiri mu byahi ntabwo uba ukimeshejwe agasabune kano ka gifuranguwo uvanga na omo ugashyiramo na bya bindi bihumuza imyenda ariko wibuke kuri umuheburayo nibyo imana ibihinduye ubuzima imana ibiguhinduriye amazina ariko ndagusabiye ndakwingingira imana isumba byose ndetse ndaguhendahendera iyera niwonka amashereka yo muri Egiputa tugiye gusenga imana mana turagushimiye haleluya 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 wakuye mu kato abantu wakuye mu kato haleluya abantu bose bahoze mu kato ukadukura mu kato k'ubukene ukadukura mu kato k'ibibazo ukadukura mu kato k'intama ukadukura mu kato k'urupfu data wadukuye mu kato watwambuye umwambaro rabije zimora w'igisuzuguriro izina ryari rituriho ryo gupfa waruhinduye kubaho uyu munsi turiho izina ryawe niryubahwe twemerera duhe imbaraga twicaye turi kurya tunywa tukaryama abyemera n'amafaranga aza bigakunda twahinduriwe amazina abana bacu batakicwa n'inzara twemerere dukure bene data mu kaga haleluya haleluya twemere dukore ivugabutumwa ituma abantu bava mu byaha mana nyiri ubutware sabiye abantu bose bari mu byaha mbasabiye kugira ngo ubeze wongere ubagarukeho ubuntu bw'imana bubagaragareho basobanukirwe ukuri kuko ariko kuzaba batura bongere bakire kristo nk'umwami n'umukiza bababarirwa ibyaha byabo kandi nyiri ingabo imana mukimara kubandika mu gitabo cy'ubugingo girira neza abafite ibyifuzo nabo ndabasengeye kuko kwawe kwiza ni kubakure mu kato ndimo mvuga kato ubu hari abakarimo hari abateretse mu rufunzo hari abamaze igihe kinini bahishe hari abamaze igihe kinini amarira hari abamaranye igihe kinini agahinda abari kurwana urugamba hari ab'intimba yishe hari ab'ibibazo birenze hari ab'imiryango yanze hari abo babona bakora ibyemere abo bose turabingingiye haleluya
Haleluya. Kugira ngo barengere ku munsi mubi kandi batabare ubakize umubi katika jina la Yesu Kristo babohore ku kibi mu izina rya Yesu bakure mu kaga bapfundure nkuko wapfunduye Mose basobanuke mu izina rya Yesu marira yabo natera imbabazi bitume batabarwa kuko gifite abasamariya beza bo gutabara bera izina ryawe ni ryubawe ngaho dukomereza amaboko turasenze cyane kugira ngo ukomeze umugisha abagaragu bawe buri umwe wese wankurikiye n'umushyigikire n'umwambika imbaraga n'umurwanirire n'umwagurira imbago nkuko wazaguriye ya besi kandi tugaruke yo bwa kabiri igikuru muri byose udushyireye ikimenyetso ubwo umuyaga ugiye gutambuka mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti natwe tuzarokoke urakoze kuko uri mu ruhande rwacu byose bisabye nize ijambo ryawe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amena. Shalomo, shalomo, amazina ni Gihozo Josiane, numero de telefone ni 0783 04 99 59. Yesu aba umugisha. Shalomo.